Yose murayisenga kuri YouTube Inema BTV. Mbabara winkoraho, ndakwinginze, please. Ariko ko wakomeje kuntukira umugabo, bite? What? Iyi ngegera se ubu ni umugabo wawe? Niwe twabyaranye, wa mwana nakwerekaga. Ese navugaga? Niwe. Ariko noneho ndumiwe, uyu Ni uyu nguyu. Uyu ni nakoze muri phone yanjye. Niwe nyine. Reka, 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 reka. Ubwo yarakubeshya akoreza andi mafoto y'undi muntu, ariko uyu niwe. Twajyaga mubona kuri Instagram nkavuga ati: "Mbega ibogari!" Kumbe ni kiba gisa gutya. Ni uyu nguyu. Sha, wowe niyo hari umugabo usigaye mu isi wenyine, sinakwemera pe. Twegerane n'ubundi, uriya ni Nimugere n'ubundi muraberanye, murakwiranye pe. Akondera kiriya kigabo de. Urabona se? Umukobwa usa nkanjye ubu ari kubona njye namwemera? Reka reka, iyo ntabwo bibaho pe. Njye nkunda abasore amabogari, apana ingegera zose mbonye ku muhanda. Reka reka, ibi ntabwo bibaho. Sha, ndagiye pe, ntabwo nakubona kiriya kigabo gisa kuri.